Bavandimwe rero, turabashimiye kandi nahoze mbashimira kuva na kare. Kugira ngo dukomeze rero inama y'intuza y'ubukwe bw'umuhungu wacu, byimaze uko twaje hano twaniyemeje yuko tugomba kugira gute? Kumutera ingabo mu mutugu. Erega umuryango ni umuryango. Kandi nitwareba, murabizi ko ari agapfubyi, sibyo? Twareba buri muntu agomba gutanga atitangira itama, kugira ngo nawe ejo tuzagire gute? Tuzamujye inyuma. Banza umfashe. Ubwo rero noneho urumva ubwo ukuntu tugiye gukomeza, biriya byose, gahunda yo kwitanga, murabizi ko aricyo kintu, kuko n'inama ikurikira iya nyuma, iya nyuma niyo kuzabara ibyo tugezeho, kuko ngo uriya ufite icyo atanga aragitanga none aha ngaha. Mwabyumvise? Hanyuma shabiti? Papa yari yambwiye ngo azababonera icyatanu. Papa? Yari yambwiye ngo azababonera icyatanu. Ngo angahe? Ubwo se naza azanywa iki? Ngo azabona angahe? Icyatanu. Toka, taha, genda. Mubwe ntazangaruke, ntazangerere mu Reka bushitsi. nkubaze. Niko sha mwana. Genda, genda. Genda umubaze ngo uratanga icyatanu, uramutse uje uzanywa iki? Tekereza simwa, yego wenda murimo inzoga ine, nabuze ubwa mwishura ako. Ubwo Tinyukamo icyatanu mu bushitsi. Byari kuvuga aho. Umubwiye ngo ntabwo mushaka mu bukwe bwanjye. Ahubwo uzi ukuntu byari kugenda? Byibura byari kuvuga ko yagufatiriye, wenda umuntu akagera gutya. Ikisi tagakara. Hanyuma tukugezeho nawe. Njyewe bari bambwiye Vuga cyane sha. Yarambwiye ngo azamambwira 9000. Isiko. Icyenda se? Fa kuguma icyenda byawukora. Ariko icyenda icyesi. Ariko bazazana n'ifukire. Azazana. Ifukire. Yambwiye ngo azazana ngo n'ineza n'imbuzi. Ihene. Ahubwo kuva hari n'ihene byo ndumva. Usuhurize siko, siko umusuhuze sha. Mubwire rwose, ibyo birakenewe. Birakenewe cyane kugira ngo abashyitsi Arya se bamwita nde sha? batazatugwamo inka. Mwandike. Bamwita? Kanyamihigo. Icara neza, icara gutya. Azazana? Sa Icyenda? nk'ugize intebe gutya. Nyina ngo ntibyarajaguye nyina. Nyina ntibyarajaguye. Ubwo ni ukuvuga ngo andika 9000 n'ihene. Ni isekurume, ni inyagazo? Ihene. Ni isekurume. Ni isekurume. Iyo sisi twayigarika mu bushitsi. Oya, ariko kazancunga Itari nyuma inkoni. y'ubukwe. Ni inkoni. Have, have, have. Ntabwo ari inkone. Bijo rero, nkunze yuko wumvise ko umwana dusobanuye ko se yavuze ko azatanga ihene itari y'isekurume, itari inkone. Amabya ni ayanjye, ntabwo twese tubyumvikane. Mukomeze. Wabyanditse? Nanditse. Twaje tugeze kuri mbona bihita. Isiko ari he? Papa hari ahantu. Siko bose bari kubatuma, iyi nama irazamo urubeberi rw'abana. Bijo bija, narakubwiye. Natumiye basi. Oya nyine, mwari narakubwiye. Kwizira abana. Narakubwiye ngo ino nama tuyimure, tuyishyire nimugoroba, abantu bavuye mu mirimo yabo. Nzi ko natumiye basi, ko aho nyine iyo bareka kuza hakaza ba nyoko. Mbese Bya waba bitoki bye byo mu kabande babyibye, niho yazindukiye. Ikindi, hari umuntu waciye umuferege mo amazi yose aragenda akahungukana insina Ibyo zose. biratanga iki Ese mu ibyo nama? bihuriye Ariko yari yambwiye ngo azabasha kubona aka 15 k'umusururu. Kurikira uriya, kurikira uriya ugiye, ihute, tokagenda. Ubwo muzaza gutobanga Oya, abantu. muzahantu tujye gusaba mwa bantu mwe. Nta soni. Ku buryo bazaza bakabona imisururu. Tuzabwikorera. Ariko sha, ubwire siko n'impama y'imana. Niba yakubwiye tumuka. Bazicuza, bazicuza, genda. Sinakubwiye kwizera abantu wowe, ngo inkwano, ngo ibiki, ngo imfashanyo, ko dushize. ngo ibintu by'inuza, ngo by'intwererano. Oya, natwe- Nta muntu ugomba Kemurira. kwiringira intwererano wowe se. Yewe rero, wallahi namwe murashona. Cyari Ntabwo ndi umunyeshuri. kukumva sha. Gusa wakongereye ijwi ko nta kibazo, umunyeshuri utavuga Ase vese ufata, urabizi ndakiga sikuru, ntabwo ndatobora n'iki, ubu nzatwera ibyo nkuye. Ahubwo ngewe nanjye nk'umuhungu wawe, nk'umuturanyi mwiza, nanjye nzahaba, nzabafasha muri serivisi, nzitanga uko nshoboye, ariko nta kintu pe. Dore mvuye no ku ishuri, nta n'igihumbi mfite, ahubwo n'itike sinzi ahantu nzayikura. Nzi ko Ese waje hano nzayigusaba. gukora iki? Nzi ko n'itike nzayigusaba nsubiye ku Serivisi ishuri. sizabuza abazikora, ndetse Oya. sinazikorera. Nanjye ndahari. Oya, ariko bari abantu ntabwo wabizera nkanjye. Kuko Bande, njyewe uza ari bande? Oya, bari bose, ariko si bo ubazi kundusha koko. Mva nkubwire bije bije. Abantu batangiye kwipanga imirimo mpari, njyewe nzashingwa inzoga, ushingwa inyama. Izihe nzoga? Ese ubu nzaba nambaye agatimba ndi mu Ntaturabure. kidara? Nako ikote. Mbo nze muri serivisi gute? Ajya gushinga inyamata. Si muri serivisi biki bitari kuboneka? Namwe muri kugotwa, ariko Ubundi wowe urimo namwe muri kwandika. kugotwa. Wowe uzatanga iki? Bijobija rero, nk'umuvandimwe wanjye twabanye guhera Vuga. Kera. Umusore wacu erega Bijobija, nubwo tu ni umugeni. Ni umugeni wacu. Bijobija nk'umugeni wacu, njyewe ndumva agakote nzaba nakambaye nk'ushagaye nkwerekeje. Uherekeje nde? Njyewe ndumva ariyo nkunga. Nabuze se abaherekeza? Ariko se Agaswira. Kabiri rero, ukuntu umeze ni gutyo, buri wese reka azanywe icyo yazanye, kuko ndi kubona bose bazawukonsoma. None se ubu mwese ko mwizengurutsemo mukabura ikintu, hakenewe ibyo kurya, hakenewe ibyo kunywa, simfite n'ico Ese kwambara. ubundi reka nkubaze, wa mugani. N'inzu Wowe nayo ubundi ntayo. ufite iki tuheraho? N'inzu ntayo. Ufite iki tuzagihereho? Igiki? Nicyo ku none se uzarongora mu nzu z'iwacu? Uzarongora uza tuza Mbabwire rero. Eh. Mfite ibiro 6 by'ibishimbo, ibijumba nabyo ejo bundi byanje babirayemo. Bijumba mu bukwe. Nta kintu mfite hepfo na ruguru. Wa muhungu wawe? Eh? Wa muhungu wawe nta kintu? Zafunzwe se? Wenda vuga wa wundi wavugaga ngo ni murumuna wawe ibiki. Ntago ko ariko aba ari ibintu by'imiryango, bamfitiye ishari ngo jye uko ngiye kurongora umwana mwiza, nta n'umwe rero wumvaga yamfasha, ariko bareke. Cyangwa amafaranga ntabwo yamwishyuye, niho mpamvu. Umva rero nkwereke. Aya mafaranga ntabwo yamuhaye. Bijobija, njye kukugira inama, hano twese turi abantu bamwe. Akurira uriya mukobwa amafaranga kuko urabona abakire. Wowe. Uriya ugiye kurongora. Ahubwo se twamugira Ahubwo siko bari kunca inkwano, biragenda Inkwano se gutya? ntuzifite? Nyine nababwe ko mu nama y'ubukwe byose nzaronka nkabibona. Ukabyidukuramo twese. Tuguha n'inkwano. Ni Tuguha inkwano. n'inkwano. None ahandi ko usanga mu bukwe bitanze n'amamiliyari, nje nico nagendeyeho. Nicyo wagendeyeho. Reka nguhe inama ya nyuma, terura. Ngo? Terura umucyure kijoro. Terure nyoko, waterura usute iwabo barateguye ubukwe kandi ni abasirimu. Ahubwo si ukuntu nagiye kwirarirayo. Wababwiye ko ufite iki? Eh? Wamubwiye ko ufite icyo? Tubwize ukuri. Nje Kugira ngo ntangiye dusase kubabesha. inzobe. Nababwiye ko mfite amafaranga kuri banki, ariko aguma nababwiye ko mfite miliyoni 6 zo gukoresha ubukwe, babwira ko mfite 4 zo kuzaturera muri buki, bavuga ko mfite n'izindi 2 zo kwifashisha nyine kugira ngo umugore atangire agarure ubuyanja. Ariko ibyo byose nabibabwiye nzi ko mu nama y'ubukwe 6 biraboneka. 12. Si none we uzampa iki? Reka Wa nkubwire. mugani ko uri gupanga abandi. Njyewe ibintu mfite hariya ni voka. Voka mu bukwe? Kuzakuzanira none voka se ntabwo ukoresha voka ukazisatura ugashyira hariya, abantu bakazajya bagereka? Kazi umugeni Reka akajya voka. nzinge. Voka se ningwa voka 30? Ntacyo nyandika. Voka ina si voka 30. Umva. Voka igura Nimutahe, nimutahe, mumvire mu rugo, mutahe, nimutahe. angahe? Inama itarangiye. Mutahe, mutahe mbese inama. Muhaguruke. Muhaguruke mugende. Muhaguruke, sigare mvugana n'umugeni. Nimutahe. Nanjye ngende. Ngo nawe taha, taha nawe. Ubwo rero wafashe ese reka nkubaze ko shimye ko wari utegereje ko mubaza akabazo k'amatsiko, wari utegereje yuko tuzagufasha buri kimwe cyose, tuzagufasha no mu buriri? Uburiri gute? Eh? Buri se Ese hari umugabo ni ukugabura, ni ukugira gute? Ese harahananiragane? Eh. Ubwo si nibwo bufasha wanzaniye? Ubwo tufate umugore tumugu Toka, taha, genda. Nkubita we. Toka. Nyambara. Genda. Agatawe kafurudomo. Nyangaragata nawe tumira imisega mu nama bwandeberana impamo y'Imana, sindi utanze, singiye guseba kwa data bukwe, kandi ubu bari mu nama bari gukoteza. Nusi ubundi abwira chéri ngo nabonye iki, tubamenye nkamubwiza ukuri ko ndi sedurugu, ndi sehene, ndi sugabo. Mu bantu bangahe natumiye habuzemo n'umwe utanga inote y'1000. Ubukwe burapfa, ndagashaka burapfa tu. Umwana yanditseho ibikira. Ubundi inama ya mbere twari twavuze ko za hakenewe ibiro 300 by'ibirayi, none urabonye voka. Hakenewe amagaziye 18 bw'uruvange, none umwe ari gutanga ka 15 k'umusururu. Ntukagira Imana mwe kandi. Urugo nasabye musi data nta koti kuciye inkwano nenda babwira nte kubukwe bupfuye naratumye batumira imiryango zabo bandika invitation batwereza. Hey, singaragaye ngiye gutoroka, ngiye kuva mu gihugu, azanshake bambure, ariko ndimbwa ndahemutse kanze ko nje nyonyombe nje kubaza sheri ibyo bitanze. Ndamubesha ko nanje twitanze sha, ngiye kumubesha mpaka muteruye kuntutwa defo rero yanze no kuma bazampa twabaye kananje gutoroka nkamuyoba atampaye ubu naba naravunikiye. Nkomeze mushushanye sha uretse. Naho ubundi ntabwo nabaca intege, nanjye ndabyemeye nk'umukuru w'umuryango. Yego ni ukuri Imana ndabyemeye, ubwo mwahuye ari mu kazi kandi rwose akaba ari umukozi, natwe dushaka abagabo bakora. Ubu ubona natwe tugeze aha ngaha kubera ko dukora kandi twabaye urugero rwiza mu bandi bagabo, natwe tukwifurije umugabo mwiza. Isha ni ihirwe mwana wanjye, uzarwubake uzabyare muheke. Icyongerwaho ubukwe mwabuteguye mute? Ubukwe rero ukuntu twabuteguye, urumva hari ibintu yemewe gukora, yagiye ibintu byinshi, haba sare yaremeye ko ibya sare niwe bireba, amamodoka azadutwara niwe areba, kuko urumva bitewe n'ahantu aturuka yavuze ko ari abazagenda mu modoka, ariko twebwe nk'abageni tukagenda mu ndege. Tuzagenda mu ndege. Umva tuzamunsabiremo akanya nanjye tuzajyana. Oya mu ndege hazajyamo abageni n'ababyeyi gusa. Mama w'undi hajya ubwo tuzajya mu ndege, tuzajya kuririkana. Abandi bazaba bafite amamodoka, uwo azajya mu modoka, ko mu ndege ni iz'ababyeyi, hazajyamo mama. Akunze agenda muri Range Rover. Ama Range Rover afite ego. Utajya n'iza zindi zatwegeranye mugenda mubyigana. Narakubwiye ko uzabona umugabo wiyubashye Frank. Tugeze umukwe mwiza, tugeze rwose umugisha mu muryango, tugeze umukwe mwiza. Ubwo rero duhe Imana icyubahiro. Amena rwose. Ni ukuvuga nari mfite kamatsiko. None nta kuntu mwaganira n'umusheri wawe mwaba mwaravuganye akaba yaza no gusuhuza abavandimwe, tukamureba tukamenya no muko tugiye gushingira. Ibyo nari navuze ko nabimuganirizaho, yari yanabyemeye ko yazaza nta kibazo na mbere y'ubukwe, nta kibazo yaza araza. Hano mu ndege aho mu ndege nyandege hano kubera urabona ubukwe n'ubw'umwana wanjye, ndi se wabo we. Uriya nari mbizi yuko afite ubukwe, ariko mbizi ko ubukwe batabwifatanya bonyine. Nari nateguye agasheke kariho 20,000,000 kugira ngo dushake imodoka, dushake twambike umugeni wacu, umwana wacu n'umwana undi mwana w'imfura. Imfura igomba kugenda neza rwose, niwe wa mbere. Erega none uri kwigora, kandi n'undi nababwiye ko ibyo ngibyo azabyishyura sheri wanjye, n'undi yamaze kubyishyura niko yambwiye, ni nkaho bihari. Keretse wenda udufashije twabona ku mafaranga, ayo mafaranga twaguramo nk'impano zo guha amabukwe n'izindi mpano nk'izo. Oya keke nayo yari yishimye. None se mwebwe muzagenda n'indege? Abazava hano bakajya iyo umukwe wacu bafite ama Range Rover azabatwara akanabagarura. Yego mugabo ndikumva yifashije, ariko rero bitavuze ko n'ayo mafaranga turi gutanga twayakoresha tugura impano. Hoya natwe nimunyumve, nyumva nka so wanjye, nyumva nk'umuntu mukuru. Urashyingiye, urishimye ko ushingiye, ariko ntabwo ngiye numva ko nakwishimira ko umukwe yazana imodoka, umukwe yakwishyura sale, umukwe yakwambika umugeni we, umukwe yanajye ubwanjye nagenda mu modoka mpaye, ntabwo ari byo. Umugani ibyo nibyo yaba dusuzuma, ngomba kubigiramo uruhare nk'umwana wanjye. Abona ko n'umukobwa wacu afite aho avuye. Dadi naduhe ziriya miliyoni tube abona ko n'umukobwa wacu afite aho Erega avuye. n'undi Bivamo ibyo byose agasuzuguro. Ni agasuzuguro karimo. Rega kuba yarabivuze ngo azabikora ntabwo ayobewe ko twebwe twifashije. None rero oya, kuba yaravuze Oya, ntabwo agasuzuguro, amafaranga tuzayashyira. Nakore bimwe bimureba. Natwe dukore ibindi. Rero n'ubundi nubwo mushaka Mu rwego rwo kugira ngo nawe nugera mu rugo rwawe yamaze kubikora ibyo mushaka. Reba nk'uyu yaranyemereye miliyoni 10, uriya yaranyemereye amafaranga, nanjye mfite ayanjye. Oya, oya. Wa mugabo yadusuzuguye. Ahubwo reka nkubaze n'ikindi. Katubyemere ko ayafite. Numvaga niba muherukana cyangwa yaba ari inaha. Nese mama, sinakubwiye ko ejo cyagiye njya kumureba, tugiye kuvugana ku bintu by'uko hari ibintu yari yambwiye ashaka nyine gutumiza. Yari ari inaha, n'ubu ndumva yaharaye, ashobora kuzagenda nk'ejo. Oh, ihoho. Tunatinze kugufungurira. Kufungura. Oya, byihorere. Ewe. Komera, komera. Oh. Biganza bigabamariza nzakwegukana. Nese chéri, natinze gufungura ko wuriye. Yewe nta kibazo, urugi sinakozeho numva rurakomeye. Yewe. Ukuye mu kazi. Ukuye mu kazi. Nta kibazo. Rero nyine ngo bambwiye ngo bashaka kuza kuvugana nawe, umva umbabarire ubabwire nyine ko ibintu byose bimeze neza. Ntabwo ubabwiye ko ibintu byose bihari ngo ubwire. Ari yose. Umva bafitiye amatsiko. Bose bariyo. Bariyo nyine. Nje nzi ko ari wowe wenyine uriyo. Oya shu, nahise nsubiye. Oya, ni impamvu. Oya shu, ibintu ugiye kubabwira utwo nababwiye ko tuzagenda mu ndege. Ntitubwire umbwira ko bariyo. Oya tugende. Nababwiye ko ibintu byose bihari. Umusurahe, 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 kucu kucu. Mukomere, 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 muraho, muraho, muraho. Bireka nkukwakira. Bireka nkukwakira. Ubona wagira ngo Mwaronse si mwebwe. Umva, wabonye angahe? Batanze miliyoni 20, abandi batanga zirindwi zose ntazanze. Wagize ute? Uyu ni ngo wagize ute? Nese wagangiye iki? Urukuga ariko ubwo ufite kuki urukuganga? Uriya yatanze miliyoni 20, undi atanga 7, undi atanga 10. Nyine kubera iki waganga? Kandi ibintu byose uzabikora. Dore ikirima rimwe. Ni mukomere. Ewe amakuru. Niko ye mukobwa. Karame. Nyine deni nababwiraga. Uyu niwe wiruka nde? Miri wabuze abasore. Nese. Nyoko uranyoko. Nyoko ko ari kunyitiranya. Nyoko. Ni wewe bita nde? Banyita bijo bijagire kwari. Ariko akaba ni njyewe mpfura. Nkaba nkiri imanzi ndi ingaragu. Ndi umusore. Ndi kucuri ndakabebe. Mu rugo banyitaga kabebe. Bucyo ni mwavukiye rimwe n'ikiguruka yatambitse. Oya. Nyoko. Uyu niwe mukwe watubwiraga muko. Uyu ni Siko se? Ni Siko. Okay. Wimbaza byinshi namenye kutari se. Ni nkahareswa, ni nkahareswa. Okay. Ya mugeze kuki? Mwebwe hano mwaba mwifashe mute mu gihe wenda handi byaba biri kwanga? Niwe mukwe wanjye se? Niwe mukwe wanjye. Nasi pucuri ihoho. Rero sinzi guko bihagaze. Wagendeye kuki uhita muri umuntu? Mama ni umukire, afite amafaranga, afite amakampani. Nibyo. Mana wumve ngo akoresha abakozi benshi muri iki gihugu. Hahandi ibaze ko yaragiye gufunga kampani, maze leta ye ikavuga ati "Emera ishuri," aho kugira abantu baba Ubona se ahubwo ari muzima. N'ibi bikoti, n'ibi nyine nese abakire n'ipantaro murabazi. bicitse. Abakire murabazi ukuntu baba bameze. Aya. Uzi imodoka agendamo? Abakire. Uzi ukuntu ari kunuka miri. Yarakwiye ngo ni umukire mbese. Chéri, wababwiye. Ni umukire do. Shu. No, ni déchiré. Birimo biratanga umusoto. Ni déchiré. Imyenda ye yatanga umusoto yara Bon, sinabibwiye neza, ndi umuhanzi njye warimbye ngo tujaga muri studio bigoye, abantu hanze aho bakaba bari kwangiza inoti. Maze rero ushobora gushinga amavi nkagusohoka cyangwa ugatega umusanga hamba. Numva se. Eh. Reka mbabwire rero. Wowe n'umukobwa wawe mumaje isoni. Yes, bébé. Oya, erega. Isoni ntabwo mu bintu bihenda igihe. Salle iherereye. Salle. Tubwiye ko ufite salle. Bo, kugeza amagingaga nizeye iyo mu murenge. Eh? Ubukwe buzabera mu murenge. Tuzaba turimo turi benshi ngo twagiye kurahira, hari n'abandi azaba barimo, ubwo salle yaba ari iyo ngiyo yo mu murenge. Nuko bipanze. Miri, None se- Miri, watubwiye. Oya, we ari kumva salle muvuga hariyo chéri, salle ya reception. Rese iresebu. Reception. Reba si yo salle. Na dot akuma akubwo ibya dot tutabivuganye byo turaza Se kuvuga. Ariko tutagiye Iyo gusesagura, imbuga yanyu si nini. Hari iyi shitingi mama wacu yanikaga amamera mu rugo hafi y'iwacu, usibye ko yabaye ubuyungiro yose yarashwanyaguritse. Ariko umuntu ikibazo cyanyu rero, ibi bintu byo mu bazungu, nta muntu yabona apfumura ngo ashinge ikibonobono abone uko yubaka. None se iyo niyo salle nyine? Aho niho Ikibonobono uteganyiriza umwana wacu? Se chéri, ntabwo wambwiye ko salle ihari? Noneho ni ibitangaza. Ngo nta salle iri mu Kiyovu? Ni ibitangaza. Warayibagiwe? Reka mbabaze ikindi. Nego. Range Rover 300 zizaparika ku murenge, zizaparika hano iwacu? Aho guparika si ikibazo. Eh? Amapariki yishyura. Ariko uno mugabo ajya ngo nisiko wanjye Range Rover 300 mwabona ari funny. Ariko ndi gutekereza, ndi gupanga, hari abanyonzi batatu. Ikibazo umwe chambre yari yarayipfutse, ikindi undi ngo na feri ziri kumubana nkeya, ariko ndi gupanga ko Turi kuvuga koko ibintu wambwiye ni ibintu. None. None Ego. indege yo tuzagendamo iparitse? Bo, indege rero, ati data wacu utari wacika ku muco wo kuguruka afite ibitebo bibiri. Ibiki? Ibitebo. Ibitebo ibi ngibi bakuramo ibijumba se? Ibi bashyiramo ibijumba n'imyumbati? Reka da, ni umucunnyi nyine, aba bagurukaga nijoro babarozi. Nibyo ujyanye mu mwana wawe? Ubwo twari turi gupanga kimwe kikanyarukana baherekeza abapare pare wawe. Ese chéri, bakunguraniye koko? Bakugurana icyo wagishwa ahubwo ko ari wowe waza. Ubundi se ubu ngubu urebye ukuntu uyu mukobwa wacu angana n'iki gisaza, banganya imyaka. Rero mbabwiza ukuri, yemwe bashyitsi bavandimwe, inshuti bavandimwe, ibyo nakubwiye byose, buri twe twapanze ko mfite rukurubana ya depo y'inzoga, nkagira iyo ndege, nkagira n'ibiki, ibyo byose nzi ko nzabikura hehe? Mu nama y'ubukwe y'umuryango gwanje. Bose baraje ejo bundi, nkubwiye ibyo bankoreye, nta n'umwe wigeze atanga inote y'1000. Mwese mwareka tukishingira. Inde wishingira? Ntabwo ni gare cyane dupfa narakwica. Reka mubwire. Ndabona rubanda rwabo rwazanye hu. Viranga viranga. Ariko rero genda, genda mbira. N'ibikira ayo mahera.